Beratavuga ko umwana watarya atunzwe no kunywa gusa. Akavuga ko ibyo umwana anyoye byose bijya mu mutwe tewe nuko abona umutwe w'umwana ari ukura buri munsi. Kuko abona ahandi hose hasigaye hanyunyutse. Akibaza amaherezo y'uburwayi bw'uwo muziranenge bikamuyobera. Uvuga abatarabona. Ni byinshi duhura na byo mu buzima bigatuma twiheba, tugafata umwanya wo kwitekerezaho cyane, tukumva ko n'Imana itakitwibuka. Nyamara siko biba bimeze, kuko hari igihe n'Imana iba yarateguriye buri muntu wese kuri iyi si. Baje neza Liberata ni umubyeyi w'abana batanu. Atuye mu ntara y'Iburasirazuba muri Gatsibo mu murenge wa Remera. Yabyaye umwana ufite umutwe munini cyane udasanzwe. Akimara kubyara uyu muziranenge, abaturanyi be, imiryango ye ndetse n'umugabo we birirwaga bamutoteza cyane bamubwira ngo icyo gikoko wabyaye kuko iwacu nta bikoko tubyara. Sabaje neza Liberata yabaye intwari yababwiraga ko atashobora kwicira umwana yibyariye. Biteye agahinda, ubu baje neza Liberata umugabo yanze kumuhemba nk'abandi babyeyi babyaye ngo yabyaye igikoko. Wumve ko yanze no kwandikisha umwana mu gitabo cy'irangamimerere, bigeraho baje neza Liberata yifashisha ubutegetsi. Byagezeho umugabo aramuta amutana abana batanu. Ubu baje neza Liberata ntafiteho kuba kuko nahageze hose bamwirukaho ngo yabyaye igikoko. Ndaso Siriveri afite umwaka umwe w'amavuko. Uyu mubyeyi yatubwira ko kuva yabyara uyu mwana ntamahoro aragira kuko umugabo we yamutoteje cyane bigera naho amuta ku buryo asigaye arera abana batanu wenyine. Abaganga babonye uburyo cyavutsemo birabayobera, baje neza aho yagerageje kumuvuriza. Abaganga bamubwiraga ko ari igice kinini cy'umutwe kirimo amazi. Nta kindi kisumbuyeho abaganga bamusubije. Liberata ntabwo yongeye gusubiza umwana kwa muganga bitewe n'amikoro make yari afite, yewe nta n'ubufasha ari kubona kuko abamubonaga bose bamubwiraga ijambo rimwe ati icyo gikoko kice. Babona muhetse bavuga ko nta wamuhiye ibyo nta n'uwamuheka, ahubwo ubwabo bishoboka ngendana nabo bavuga ati turebe ukuntu twamugendera tumuhotore nangwa se ureke kirire kicwe n'inzara.
Wera rero nge yandihije amubyara nkanamurera bikiremwa muntu nako nakwica umuntu ngomba kumwosa paka apfuye nangabaye. Berata akimara gutandukana n'umugabo yahungiye mu miryango kubera ubukene n'uko buri cyagaburira abana. Imiryango yanze kumwakira bitewe n'uko babonaga umwana wa Liberata adasanzwe kabona ari inyamaswa ateruye. Twaganiriye na Liberata atubwira ko iyo babonye umwana we bamuhunga, bakamutuka, bakamuha kato ngo yabyaye ikivajuru. Mu rurimi rw'amahanga aribyo bita alien. Bitewe n'umutwe munini cyane umwana yavukanye udasanzwe. Cyo kuri 17 z'ukwa 18 yujuje amezi 9 mu kwa 9 z'ukwa 17. Avuka ameze kuriya? Niko yavutse. Kuri zingahe? Kuri 17 z'ukwa 12 20. Buriya se ubona buri aburwayi bwiwe yarabuvukanye handya? Yarabuvukanye ngeze kwa muganga ari hano mu byari. Mpiki zigura mba yumvikana ngo bamupimamo amazi. Ubwo umaze kubimenya? Maje kubimenya n'abatuje guceceka, ntibashobora nuko ndi n'ahanga mubika bukire. Abantu banjye nibo bari mangende atureka turebe twagushakishiriza akabe kuba umwana wazamuye umuvura agakira. Nese basi hari abantu bagiye wagerageje kumuvuza bikomeza kwanga? Berata avuga ko umwana we atarya atunzwe no kunywa gusa. Akavuga ko iby'umwana anyoye byose bijya mu mutwe tewe n'uko abona umutwe w'umwana ari gukura buri munsi. Kuko abona ahandi hose hasigaye hanyunyutse. Akibaza amaherezo y'uburwayi bw'uwo muziranenge bikamuyobera. Tubashimire mwebwe mudahwema kutwereka urukundo rwanyu mukurikirana ibiganiro byacu kuri Miracle One TV. Dukomeze kubasaba gukora share, like, comment ndetse na subscribe kuri Miracle One TV. Imana y'i Rwanda ihorane namwe.